hafi mu isi yose ibihugu bifite intwaro sizabyo ni za Amerika cyangwa Uburusiya sibyo kandi Uburusiya na Amerika ni bafite telefone bavugana ho kubyanya ziremwa ihoraho kandi kutabara turashije turagoswe no gutanga abagabo nta mpamvu n'ese ubukeka ko nk'ababiri bazifite bafite code zazo hari abanyamerika babijejwe bari hari uko byagenda kose nibo nibo hari ziriya zihari kuzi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 k
nimeye yatwawe kera bisobanuye ngo nahano hari conflit naharambye kurenza handi ho hatari hashariro kuba haraswa ariko uburusiya icyo kintu nabwo buracyemera ko buri hasi cyangwa bwerekanye intege nke mu mazi mu ntambara mu mazi ni ibintu byatumye habaho impinduka ku bayoboraga ingabo zo mu mazi ndetse anashyirwa ingufu cyane mu bucuzi bw'intwaro nshya zizibanda ku muzo mu mazi barahatakarije cyane rwose ndacyari ku rugamba ntabwo ku Rwanda kwabwira amakuru ahari abavuzi b'amacumu bo ku Burusiya cyane cyane tasi bati Uburusiya bwaje kuba n'ubundi bwangiza ATACMS missiles zigera ku munani mu gace ka Azov aha ni mu hafi n'ubundi n'inyanja hanyuma ikindi wamenya nuko abarusiya n'ubundi baje kuba batangaza ko bangije cyangwa se barashe RF1 howitzer z'abafaransa n'intwaro n'ubundi za Faransa zari zoherejwe mu Burusiya ku munsi wazo wa mbere zitanye kwerekwa ku mugaragaro ngo Burusiya twazishyira hasi ubwo rero makuru yaho na yagarukiza ku rugamba ariko nanone Burusiya bigambye ko ngo Ukraine ngo yatakaje abasirikare 135 ku munsi washize Abarusiya kandi ko baje kuba barashe kuri brigade 6 za Ukraine bakavuga ko kandi ngo ku mirongo y'urugamba bakomeje ndabatsinda ni mu gihe n'ubundi Anthony Blinken nawe yavuze ko ngo intwaro bahaye Uburusiya nako Ukraine ziri kufasha Ukraine kwegeza inyuma ngo abarusiya rero basinde mu butaka bwabo naho tunubakira ikigano cyacu urebye ku bijyanye na n'intwaro n'intambara byakurura kaduhere ku ntwaro zo kuviraho rimwe igihugu cy'uturera kubahakanya cy'ubutaliyani cyavuze ko mu bintu Ukraine izakora byose yaba mu mwijima cyangwa mu rumucyo imvurirwa cyangwa itagwa nijoro cyakumanywa hatarimo gukoresha imbunda zabo cyangwa intwaro z'abarasa ku butaka la Ukraine. Byavuzwe na ministre w'abanyamahanga Antonio Tajani avuga ku munsi wa gatatu ati intwaro zose ziri muri Ukraine zavuye mu Taliyani zigomba gukoreshwa within Ukraine mu butaka bwa Ukraine ati nta kurenza namba ku bafite ministre w'intebe mu Taliyani ngengo no gukomeye umugore Meron Meron ni Georgia Meron ati rwose ibya Ukraine tugomba kuyifasha mu buryo buringaniye tariko nabo ntiyatwatanze nta nimwe yemerewe kurasa ku butaka bwa Rusiya sinzi impamvu bafite ubwoba ushatse wabyegereza wafata Ukraine ubwo kuri Ukraine wafata Ubudage wafata Ubutaliyani wafata Slovakia wafata Hongiriya ibihugu ni byinshi bimaze kuba byinshi bidashaka ko intwaro byahaye Ukraine zakoreshwa mu kurasa ku Burusiya kandi ngarukiraza kubiyihe abarusiya bamaze gutangaza ko bamaze kubona ibimenyetso by'uko zimwe muri zo zikoreshwa mu kurasa ku Burusiya ku butaka bw'u Burusiya byatangiye Ukraine bibuzwa nyuma irabyemererwa ko ikoresha intwaro zayo nyuma abarimo Polonye Ubwongereza n'Ubufaransa batariko bakoresha ibyo mukoresha ababibuza barimo ko babibona nk'ibishobora kuvamo umujinya ukomeye w'Uburusiya kandi wateza ibibazo birebire akabamo ko batizeye agatuza kabo muri ibyo bibazo ibihugu byinshi ubona bikomeza gupushinga ngo nta ribi nibyizeye agatuza cyangwa ibyizeye uburinzi abariho bose nabo babihungira kure n'abatinye ingaruka zishobora kubivamo Ubudage bucometse ku Burusiya Ubudage bufite ishoramari rinini cyane mu Burusiya nkubwira ishoramari rinini ubyumve abadage barimo abantu bungukira ku buri gaze n'amafuta Uburusiya bufite ni ibihugu byegeranye n'abantu basekuranye baziranye mu ntambara z'isi uburyo bazingaruka bukubitinya birumvikana abataliyani same bonono bifitanye n'ibibazo byo kugwa ku bukungu ndetse no guhinduka muri politike ntabwo politike yabigifitemo ibishyiga igihe kizagira ahubwo basange Vatican isigaye irusha ingufu Roma urumva ni nk'aho ariho bigeze nyuko biri kugenda n'ukuri bavuga ngo umunyapolitiko yiruka ku munyembaraga inyuma mu Butaliyani ni Silvio Berlusconi ko amajipe yamukozeho
nta wundi uragaragara ufite imbaraga. Yo bari kubireba bakavuga ati igihugu kiragiye. Bafite ubwoba ko nabwo igihugu cyabo cyajya hari ubugereki. Ubu uyu munsi abana bato ntabwo bazi ko ubugereki bwigeze kuba igihugu gikaze cyane. Kigeze kuba Amerika mu gihe cyabwo. Abataliyani baragiye. Rero ntabwo bikeneriye ibintu biza kubateza ibibazo. Navuga ko ibihugu biri kubwira Amerika biti rwose nyamuneka ibintu muri kudukorera birakomeye. Muri kutwikoreza inkoni ishyushye nibitizeye imbaraga, nibidafite agatuza cyane. Ukomeje kuri Amerika. Ngo igitutu cyangwa se pressure grows on White House to allow Ukraine to strike inside Russia with US made weapons. Igitutu iterwa nandise. Ngo bamwe mu bagize mu officials muri Amerika ngo bari kubwira leta cyangwa se gusaba leta ko yatekereza kuba batanga uburenganzira intwaro batanze gukoreshwa nuko uwazihawe abyifuza. CNBC yagiye kuvugisha White House ko ntasubizwa ku kanya, baza gusubizwa hanyuma hareza kuduha inkuru, ariko ntabwo byabujije gukora inkuru. Ngo inkuru cyangwa se isoko y'amakuru yabo yavuye Washington yavuze ko ngo bamwe bayobozi bakuru muri Amerika bumva Ukraine yakoresha intwaro uko ibishaka, ariko leta ngo ikabikomeje kubita bishaka. Basoje inkuru yabagira bati Vladimir Putin w'u Rusiya yihanangirije mu murengezo uba kuba atagomba kwemera Ukraine kurasisha imbunda za muri Ukraine ngo kubera ko ushaka gutriggeringa a global conflict. Mu gihe French President Emmanuel Macron kwa gato yagiye muri NATO bavuga ko rwose izo mbunda cyangwa se intwaro cyangwa se indege bareko zihawe akazwiriko bikabyumva muri Amerika bitangiye bityo twabanye n'ubundi byo gutafubaha inkunga bitangiye bamwe batabyemera abana bitinza kongera bitinza ariko biza kujya babiraba umaze kudusobanura impamvu abadashaka kubiba babatanga cyangwa se n'impungenge bafite na Amerika yongeje badusobanuriye. Noneho ndabaza nti birashoboka ko aba bake batanye n'ubundi bashya gitutu bikajyaho mu minsi cyangwa amezi cyangwa imyaka bakavuga bati murase kizabe. Ntabwo nta nubwo ari ibintu bya kera biraza kuba vuba cyane ibyo ngibyo ibyo tuvuga nteye ubwoba global conflict zatugeraho intwaro za Amerika zizakoreshwa hariya ariko nizitangira gukoreshwa mu buryo bweruye bizaba ari ikimenyetso cy'uko intambara igiye kurangira. Intambara igiye kurangira yego ya Ukraine izaba igiye kurangira ko iyi ntambara uko bizagenda izi ntwaro nizikoreshwa zishobora kuzatangira zikoreshwa mu buryo bworoheje cyangwa se zidafite ingufu cyane bigatuma na reaction y'Uburusiya idakara cyane kugeza hakoreshejwe izi ngufu reaction y'Uburusiya niba nini nibwo intambara izarangira. Iyi ntambara ntishobora kurangira hagikoreshwa ngitegutse bikigaragara ko hari amayeri yanda kibitse inyuma atarakoreshwa hari ku bundi buryo yatsindwamo bikigaragara ko hari amayeri asigaye inyuma bagomba kumara amayeri yose. Iyo urebye rero ibintu bihari maginga ya ni bibiri Uburusiya buravuga ko bufite buteganya gukoresha intwaro kirimbuze aho hantu hiteho bwana Rukundo ni mu gihe bwo bamaze kubuzengurutsa intwaro kirimbuze sibyo bwo nibwo buri muri military drills ariko bwo intwaro zamaze kubuzenguruka uriyari n'ibintu tuza tukicara aha tukavuga kumba abana ahubwo baza amakuru nyine dukurira mu mukino hari ibintu tuba tutazi rwose abwo gukora ibintu none ejo ukabona ibirenze ibintu waruzi hari nk'aho bashobora kwicara no yewe Burusiya burakangisha intwaro kirimbuzi ibi bintu bashaka kuzanira isi nishyano. Nawe mbona mu Burusiya baratangaza ko izi ndege za F-16 bashaka bari guhereza Ukraine arizo ntangiriro y'intambara y'intwaro kirimbuzi kubera ikirere. Iyi ni indege guhera mu myaka y'umwaka 1970 yagiye ihindurwa buriya habaho za F-16 rimwe cyangwa se A F-16B ni indege y'inyembaraga ariko iyo itaremereye irangushye cyo mu kinyarwanda twitanga arangushye irabangutse yego ifite ubushobozi bwo gutumbagira muri kilometero 800 ujya hejuru habaho se ifite 800 zibaho
Uziko abana ba ngo waba utaragonga ijuru se reka ari kuri gonga hehe rero ahubwo waba utaragaruka ku isi ifite uburyo bwo kuresista gravity rukuruzi y'isi mu buryo bukubyiye rukuruzi y'isi inshuro icyenda sibyo ego ikaba indege yiruka harimo izitwara abantu umwe babiri batatu sibyo ego ni ndege ifite ububasha bwo kwirwanaho igihe iri kuraswaho cyane cyane sibyo ikaba ishobora no guhunga ikagera ahijya ikora mu kirere cyose uko cyaba kimeze kibe cyiza bibe mu bihe by'imvura bibe mu bihe by'izuba iyo ndege bishobora gukora ni ndege ihenze sibyo ariko ibi bihugu birazifite nyinshi nozi ndeba nko muri Amerika bafite indege za ama F-16 zishobora kuba zigera muri 800 na ariko ikreni kirirwa iri riti mwaduhaye 25 uko zihagije zonyine bigatwara process y'imyaka nta kindi kinzonya kubabaza ari intambara zirama ama cross n'amana n'udukino nyine bamwe baba badashobora kumva by'akanya gato izo ndege rero ziri mu byateye ubwoba abarusiya nabo bafite izindi ndege ziri ku rwego rumwe n'ama F-16 nubwo atari nyinshi nkazo kuko iyi Amerika ifite ibigo byinshi bikora intwaro ariko iziri so sophisticating bakunda gukoresha ni zikorwa na n'ikigo cya Lockheed Martin iki kirazwi mu gukora amasatelite n'intwaro zitandukanye niyi rero iri ikorerwa muri Lockheed ariko yagiye bahereza ama licenses ibindi bihugu bishobora kuzifasha mu gukora bakazi developa bakanazitaho bakanazikoresha akazamo ibyo muri otani bizihabwa kubera kuba muri otani akaba nibiba muri bya bindi na NATO allies aha hari za Kenya na za Misiri izo ndegira abarusiya si kubatera ubwoba bagasanga z'ubwazo ari kimenyetso cy'uko none Amerika cyangwa se mu burengerazuba bw'isi bari tayari gukoresha intwaro kirimbuzi n'ubwa mbere nabonye abarusiya bataka bikanga bavuga bati nyamara abantu barashaka kuturasisha intwaro kirimbuzi bati munabimenye tumaze igihe tunenga uburyo Amerika itwara intwaro kirimbuzi ko ibi bihugu bizifite bifitanye amasezerano yo kutazikwirakwiza mu batazifite ego sibyo Amerika yakoze iki rero yafashe intwaro kirimbuzi ziha Turukiya ntazo yatungaga nk'igihugu cyo muri otani ariko bafite impamvu bazishyizaho bafite intwaro kirimbuzi bazihereza ububirigi ariko ni ukuzibika ntabwo ari kuziba ngo zitunge hari ikibazo se ubuse reka nkubaze ubwo yataha ntabagabanya urugendo yego iyo simbyite gute ugiye kugura imodoka i Dubai ukagera muri Tanzania ukayisanga ingara naho zikaba zihari imodoka nk'izo ugiye gushaka i Dubai ntabwo umuntu agiye Dubai wamutanga i Kigali n'imodoka agasanga uri kwitembereza yego si bibaye ngombwa ko Amerika irasa intwaro kirimbuzi magingo aya rero ziravugwa mu bihugu bigera kuri bitandatu kandi bitari ibyo bita na nuclear countries ibyo rero nibyo bihangayikishije abarusiya bwabatiye aba bantu bari kutuzengurutsa intwaro kirimbuzi twe ntituzikoresha tutarindiriye ko ibibazo biba kubera izi F-16 ntiyazagire udusakuriza cyangwa se utureba igitsure muri make intambara twegereza izakoreshwamo intwaro zikomeye cyane ariko ntabwo mbona kirimbuzi z'ako kanya ariko kirimbuzi zikoreshejwe zaba ziri ahantu henshi zishobora kurasirwa hatandukanye niyo mpamvu ubwo nabibonye ari umuntu umwe mu bankurikira umbwira ati ariko ibiriya bintu wavuze by'uko Putin yavuze ngo uduhugu duto nibidatuwe n'utudatuwe cyane tw'iburayi dukwiriye kwitondera ibintu twishoramo yabishingiraga ko tumwe muri two tugenda duhabwa ziriya ntwaro kandi ariyo ashobora kujya guhera atikura nibwo nagiye kureba nsanga ababirigi barazihawe za Hollande ibihugu bitandukanye harimo ububirigi bwahawe 20 ubudage 20 yego ubuhande 20 abahawe nyinshi hafi aho ni Turukiya ifite 50 ndetse n'abatarena ifite 80 ariko ibyo bihugu mvuze ni ibihugu bitanu bibarwa nk'ibihugu bibitse
intwaro za Amerika za kirimbuzi yego aho rero kumva ko bihakomereye rero hanyuma rero twatirukira ni intwaro gukoresha no kudakoresha igihugu cya Polonye cyo cyabaye iki rero twebwe iyo duhaye umuntu ikote kagaso kubwira ngo uri kwegamira ngo dore ngongo urarimenaho ibiryo urarimenaho ibiryo hoya twatwarekuye intwaro twahaye Ukraine bazikoje ko bashaka ngo namakuru yamenywe na Kremlin nkuko Peskov abitangaje Polonye nti gihugu kegereye hariya naba ngo kireze gatuye vuga ati ikiba kibe twebwe turemeye aringo Nemamvu nange nkubwira ngo iyo ntambara ikomeye hagati y'uburengerazuba n'uburusiya niramo kibaye. Umunyamuryango wa mbere wa utanu ufite n'ibyago kurusha Ukraine ni Polonye. Kuko izo ntwaro ari kuvuga bazikoreshe ntabwo intwaro za Polonye ari izayo komutera. Ese uzi impamvu Amerika inabigendamo intege ibabwira iti twebwe ntabwo turi gushaka gutanga intwaro zacu ngo Ukraine zirasishe mu Burusiya. Polonye iratanga izo yavanye hehe? Abafaransa baratanga izo bavanye hehe? Amerika izajya kubyemeza bitanatinze babwira iti natwe izacu twazohereje none turabemereye bazirasishe ari uko byanziza binatanga izirenze izaba bari gutanga izi batanga ni za Amerika n'ubundi ntabwo doze tuvuga ku F-16 yego none se Lockheed Martin yakora ni y'abanyapolonye cyangwa ni y'ababirigi cyangwa ni y'abaholandi abaholandi bikorera nido bikorera amata ryoshye yifutunwa tukamera neza Ababirigi bikorera byeri sibyo abafaransa bikorera perfume na wine abaretse ko bona mu ntwaro barakomeye abafaransa mu buzakinisha indege z'indwanyi n'iz'ubutasi none n'amakajugujugu abafaransa bo bari hejuru ariko ntabwo ibi bihugu byinshi bumva ngo byatanze ngo Ububirigi ngo Ubuholandi batanga sizo gukoresha iki abaya ntabyo nazo ni za Amerika nuko abari ukuyobya uburari ariko suna Amerika izabitangaza ati natwe ni muzikoreshe ibyiti by'igituta kukiza ari kimenyetso cyuko intambara igiye kurangira abo muri Polonye rero bo kuvuga ngo zikoreshwe nyine ni naho ibindi bihugu bizicisha Polonye yitwa kiri mu bihugu bya mbere bitera inkunga Ukraine ariko se irayitera ihe nkunga naho ngaho ruzingiye Polonye se yahisemo kwigira umwana mwiza kuberengerazuba kugira ngo izatabarwe kubera ubwoba cyangwa anukumva gukomeye byo kwa kwanga agasuzugo k'Urusiya ntabwo nabyita gutyo ngo nukumva kikomeye byo kwanga agasuzuguro k'Urusiya ni konfuri ibareba ariko ibihugu byinshi by'ibinyaburayi bisa nkaho naho iyi konfuri bireba byagiye byisanga biri kuyigiramo uruhare rurenze urwo byashakaga kwigiramo kubera Leta Zunze Ubumwe za Amerika nicyo navuga Polonye niho ibibazo byayo bizingiye cyangwa se bishingiye ntabwo ari ikibazo cyo kuba Polonye nyine ishaka intambara n'Uburusiya irabizi kitabishobora harimo ibyo byiringira ifite bya Amerika harimo uwo mubano ifitanye na Amerika harimo no kuba ariyo nzira yonyine isigaye igera muri Ukraine intwaro zose ziza muri Ukraine zica Polonye aba support yose abashyitsi basura Ukraine baca Polonye igihugu cyashyizwe muri centre y'umuriro ni epicenter y'ikirunga cyitwa Ukraine gishobora guturika kuruka kikotsa ibihugu byinshi hanyuma igihe kinini Uburusiya bwagiye bukangisha nuclear weapon cyangwa se intwaro za kirimbuzi ariko ubu ngubu hari inkuru yo kuri RT ivuga ko NATO niyo yatangiye imyitozo yo kurasisha intwaro za kirimbuzi ku Burusiya ndetse n'ubu Putin akakivuga ko intambwe yose cyangwa se mwendere skarimushe kuri territoire y'Uburusiya toute tentative de tricherie est sanctionnée par zéro avec les ibyo Putin yaherekera akangisha abo mu ngezuba nabo bari kumukangisha yariteguye kutubwira ati nabo bari bariteguye no kubiturije nabo batangaje n'asagaraje ko biteguye ndetse amategeko bati tuzazirasa ikiba kibi
oye none bo aho bikomereye niyo mpamvu niyo arati ntihengame ku Rusiya nakubwiye ni kuva intambara itangiye n'ubwa mbere mbonye Rusiya butabaza nibwo bwa mbere nyine mu nkuru z'umunsi aje mu nkuru nyinshi z'Rusiya butaka kimwe mu bibabaje abarusiya ntabwo ari iyo myitozo y'intwaro kirimbuzi yabo muri otani oye ahubwo na bya bihuga Amerika yazibikije biravugwa muri iyo myitozo niho Rusiya buri kugirira ubwoba ibihugu na nuclear countries by'inshuti za Amerika birimo abo bahorande wavugaga birimo ababirigi birimo abadaji n'abataliyani na Turkiye bagiye bahabwa 2020 na Turkiye ifite muri za senkane muri iyo myitozo ngo barimo naho ryo burushya buhita bavuga buti nyamarubanza tugeramiwe ba bantu kumbi za ntwaro ntabwo ari stock gusa nizo kuba badusuhuza ariko bikaba bimwe kirya abandi bakirya kishaririza ko rushya nabwo bwazihaye Belarus yego maginga yasivugwa muri Iran ntabwo zijyanyeyo ibihugu nka bya Pakistan byagiye bizitunga biturutse kuri leta zunze ubumwe z'abasoviyeti gutyo ariko muhumuri by'intwaro kirimbuzi zo ntabwo ari zo gukoreshwa cyo koza nka ziriya tactical nuclear weapons zo zishobora gukoreshwa ariko izindi zo byasaba umwanya ntabwo kubona zikoreshwa zagira aha tutarabona n'izindi zikaze tuzi zakoreshejwe hari cyari intwaro nyinshi tugomba kutestinga muri ino ntambara ya Ukraine tuzazisogongera ariko kirimbuzi zo mubimuretse hari cyari umwanya ibi twabonye muri ine gatano nimo twabonye ngo narindi kubireba kwade bibonye ariko Amerika izikoresha abaye ari nk'aba muvandimwe wawe yata kuvuga ati ndabyibuka nk'ibyabaye ejo izikoresha kandi so kuvuga ko wenda ingabo z'umwami w'abameza b'Abayapani ni Hirohito zari zabaye ntayandi mahitamo yo kuzirwanya cyane kuba arafitanye konfuri none se mu mazi Amerika yari gukandaho ntari gukanda ariko ntabwo yari amahitamo yayo ibyabereye Pearl Harbor yari ifite yahese rekurwana ko yari intambara abanze umenye ngo uruhande bari bariho rwari rumerewe nabi sibyo yego none ziri abari zo gusoza intambara icyakabiri ziya ntwaro ntabwo ze zifitwe n'abantu bose wari umwe hari ko abanyamerika n'abarusiya bari bageze kure bazikora ariko bari batarabigera bari banakoranaga icyo gihe nta kibazo baranakoranaga ariko ko intambara y'ubutiteri yatangiye mu byatumye Amerika izirasa ntabwo kwari ukurasa Ubuyapani gusa harimo no guhanga abarusiya ahubwo ntiyari izi ko bageze kure bagira bihibye niko kubabwira ati burya ariko turanahari dufite ingufu none barabonaga ko Uburusiya bugiye gutsinda Ubudage birarangiye bari bakeneye ishema ryo kuba aribo bashyize akadomo ku ntambara ziriya intwaro kirimbuzi ikoreshwa ku munota wa nyuma burera aho bitandukaniye ntabwo twabona niba nka tukare twabiganaga off mic nka radio tutari kuri kamera uri kumbwira ku nkuru ya Trump avuga ati barangiye hari umunsi umwe nangiye kwasa Beijing na Moscow icyarimwe wewe yavuze ngo ni inkuru ze kwireba muri The Washington Post niho nayibonye ngo ari muri fundraising abantu barabizi ko mu matora ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubu barimo barakusanya nyine amafaranga azabafasha mu kwiyamamaza cyo nibwo yavuze ati yaza kuba nge yaza kuba nge mba nararashe Moscow ntabajije urumva ndetse na Beijing kwibeshya igakinisha Taiwan mba narayirashe ariko Trump nimba ubizi ni perezida mwiza cyane ariko uzi comedy uzi no kurangaza amarangamutima y'abantu buriya Trump afite rekoro y'ibinyoma 1000 mu gihe gito kurenza abandi isi yatunze ababeshyi benshi barimo Semuhanuka harimo na inshuti yanjye nawe ifite agahigo ko yabujije impara gucuranga mu Rwanda nta wundi urabikora hari abantu ku isi bazwi uko babeshya pe babeshya Trump ibose yabanyuzeho niyo muntu wabeshya umwanya muto none mu banyapolitike ariko kubeshya ntibikuraho kanakora ako mu byo yakora ibyo ntabwo birimo ndetse ariko urasa Uburusiya ntabwo aribwo bwamufashije mu gihe cye ku butegetsi ntiwabonye ko yabanaga na Beijing cyangwa n'Uburusiya Trump ubwiyo na Pyongyang barabanye Trump yaza gutorwa ino manda ya kabiri none nkubwize n'ukuri ntabwo intambara ya Ukraine yari ko nange kubaza ikibazo rero ni ntabwo babyuka umuntu umwe tutazi n'impamvu ze nk'uko twabize kumvikana yatewe kwari tukumva Hamas yagiye muri Israheli ntabwo twabize twumva uruhande mwe rw'ikanzoronde kuko nigeze ndebe urayirashe ntabwo bishoboka kandi ari izabo hafi mu isi yose ibi bihugu bifite izi ntwaro si izabyo ni iza Amerika cyangwa Uburusiya sibyo kandi Uburusiya na Amerika ni bafite telefone bavuganaho kubijyanye n'iziya ihoraho kandi kutabaza turashize turagoswe no gutanga abagabo nta mpamvu none subukeka ko nk'ababiri bazifite bafite kode zazo hari abanyamerika babijejwe bari hari uko byagenda kose nibo hari ziriya zihari kuzi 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 ku
sinakubwiye ngo imbwa ikomokera rimwe na rimwe hari n'igikomokera idafite gahunda yo kukurya yego nari inzu ikubita amatwi ari kukwereka ngo nutinyamo yigendere silverback ikwegereye papa ukigirira gutya hari ubwo ikishwanye nawe utabigize utabigizira guha sibyo rero hari uburyo ariko usanzwe ibana neza n'abantu ibi bintu bisabantu ingagi n'ibyo bibana neza n'abantu cyane cyane babimenyereye hari igihe uvuga uti in case byanze niyo mpamvu in case utwifu cruise tuba tugomba kuzamo rero utwo twazamo bakavuga ati biramutse byanze kaba kabaye ariko simbona byanga